Yego, ni inkuru iri gucicikana ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino mu Rwanda ndetse na mu bihugu byumva Ikinyarwanda. Uwitwa Bishop Gafaranga kuva muri gereza ya Rilima amazemo hafi amezi 2, yaratawe muri yombi azira ibyaha muzi byo guhoza umunyeke guhoza umugore ku nkeke, gukubita no gukomeretsa, ibintu nk'ibyo. Ariko uyu munsi ku rukiko rukuru rwa Rusororo niho yaje kuburana ubujurire bwiwe, ku buryo rwose ari ibintu bisa nkaho biraza gutanga icyizere, kuko hari ikiganiro cyakozwe n'umugore we avuga ko nta kibazo afitanye n'umugabo we, kandi ngo abashaka ko agirana ikibazo ahubwo ari bo kibazo. So ni ubujurire rero bw'ifungwa n'ifungurwa by'agateganyo yajuriye, akaba yagize gute, yaje kububurana. Hanyuma rero umugore we yagaragaye ku rukiko afite umwana rwose mu mugongo, yambaye ipantaro y'ikoboyi, ubona ko nyine ari umudamu ubabajwe n'uko wenda umugabo we afunze, kuko arimo aramukurikirana cyane. Hari n'abavuze ko rwose babonye amarira yajenze mu maso, yumva ari nkawe rwose umugabo we yahita amurekura agataha. Ariko uyu munsi uyu mugabo arimo araburana n'ubushinjacyaha cyangwa se araburana n'amategeko. Uyu mugore nta kintu na kimwe yakora kugira ngo atahe, kereka amategeko yonyine niyo yagira ikintu akora, hanyuma akagira gute, akabona kuba yataha. Ngaye nguko rero abantu bavuze ati se Annette Murava yarananutse cyane, ati burya abagabo bafite akamaro, ati nubwo rimwe na rimwe bajya bagaragaza wenda ko bafite imbaraga z'umubiri, bakaba bagaragaza imico itari myiza, ati ariko abagore mwubaha abagabo, ati dore ukuntu Annette Murava yananutse yashizeho. Abandi bavuze ati kuki Annette Murava agiye ku rukiko yambaye ikoboyi, azi ko yananutse ahetse umwana, ati kubera iki atambaye agatenge, ubona ko ari nk'umudamu, akambara ipantaro yarangiza agaheka umwana ku rukiko, azi ko harajyayo kamera. Ni ibintu rero byakomeje kugenda bivugwaho n'abantu benshi bagiye batandukanye, ati rwose abagore hari igihe biyandagaza nabo ubwabo, ati imyambarire Annette Murava agaragayemo mu rukiko yagiye kumva urubanza rw'umugabo ahetse umwana, ati ntabwo ari imyambarire yagakwiye kuba agaragaramo. Ngayo nguko rero, ibyo ni ibiri kugenda bivugwa n'abantu batandukanye ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino. Kanda subscribe ku ibara ry'umutuku, like, comment, share, kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Kanda like, ye kanda aho ngaho handitse like, kandi n'aho handitse subscribe, hanyuma tubane. Ese urifuza ko Gafaranga yataha? Mukomeze mumusabire ku Mana izace inkoni izamba. Subscribe, like, comment. Ciao ciao.